inshuti mudukurikiye bakunzi ba gahunda z'ibiganiro byacu, tugarutse uyu munsi tugira ngo dusubukure ikiganiro twabagejejeho ubushize, kikaba cyari cyatangiranye n'ingingo yo kurebera hamwe impamvu n'ingaruka z'intambara yabaye mu Rwanda itangiye ku ya mbere Ukwakira umwaka w'1990. Icyo gihe hari izindi ngingo eshatu twari twifuje kuganiraho, tukaba rero arizo tugiye gukomerezaho. Umutumirwa wacu akaba ari Generali BM Emmanuel Habyarimana. Turagusuhuje, twongeye kuguha ikaze. Muraho murakomeye? Murakomeye muri ndahabi. Murakoze cyane rero ko wongeye kugaruka kugira ngo dusubukure ikiganiro cyacu. Aho twari tukigereje ni kuki ririya raswa ry'indege yahitanye bariya bari bayirimo ryakurikiwe n'ubwicanyi bugeze kuri kiriya kigero, aho bigera no kuri jenoside. Umuntu yasobanura yuko byatewe n'iki? Urakoze cyane Jean Claude Murindahabi kuba wongeye kuntumira kandi ukaba umpaye n'ijambo. Kiriya ikibazo ubajije ni ikibazo gikomeye. Umuntu yakibajijwe rwose sinzi, ahita agira n'ubwoba kandi akabura n'aho yahera agisubiza. Ariko kugira ngo ngerageze kugira icyo mbivugaho, ndagenda mu bice bibiri. Igice cya mbere ndagerageza kuvuga uko ibintu byari byitwaye muri kiriya gihe indege yaraswaga mu buryo bwa politiki na geopolitike, kugira ngo tuze kureba noneho icyatumye biriya byose biza kuba, hakaba buriya bwicanyi rimbura abanyarwanda ry'indengakamere ndetse n'ibindi byose byakurikiyeho. Birumvikana indege iraswa ku itariki ya 6 ni nyuma y'uko hari harasinywe amasezerano y'amahoro ya Arusha. Yarasinywe n'impande zombi. Amasezerano yasinyweho mu kwezi kwa 9, sinema ku itariki neza, umwaka w'1900. Hari ku itariki 3 Kanama, ni ukuvuga ukwezi kwa 8 umwaka w'1993. Okay. Nyuma y'isinywa ry'ayo masezerano, abantu b'abanyarwanda ndetse no mu karere bari bazi ko bizeye ko hagiye kubaho ituze, abanyarwanda bakongera bagasabana bakabana nyuma y'iriya myaka yose yari ishize intambara iba. Bari baratangiye ndetse rwose no kuvuga bati ibyabaye byarabaye, ariko noneho tugize Imana amasezerano arabonetse. Ubu noneho tugiye kureba ukuntu dutuza, tukongera tukunga imitima, tukunga ubumwe, hanyuma tugakorera hamwe, tugafatanya urunana, tukiteza imbere ku buryo burambye. Niko byari bimeze. Ariko mbere yaho gato haje kuboneka ibikorwa. Nahoze mvuga ku bibira by'amashyaka, nigeze kuvuga ku bintu by'amashyaka yabayeho, nge mbyita ikosa yabayeho mu gihe cy'intambara muri 1991. Ikibazo rero ni ikosa cyangwa nuko bihutishije ibintu wenda ku bijyanye n'amatariki n'imyaka yo kubikora? Oya, ni ikosa rya politike, ntabwo ari ukwihutisha ibintu. Ni ikosa rya politike. Ntabwo amashyaka yagomba gutangira mu ntambara hagati, yagomba gutangira nyine nyuma y'iyubahirizwa, yitangira nibura ry'iyubahirizwa ryari amasezerano yarusha. Icyo ni kimwe. Hari amashyaka menshi yatangiye mu ntambara rwagati, atuma abantu bashyamirana, yongera ku ntambara. Icyo ni kimwe. Urabizi neza ko amashyaka yatangiye abantu bakaza bagenda ngo bagiye kubohoza amakomine, ngo bagiye kugira gute, ndetse bamwe bagahangana ku buryo butoroshye mu madisikuru. Ibintu nk'ibi byari ibintu bikomeye rero mu gihe cy'intambara. Uwo ni kimwe. Ikindi, urabizi neza ko hari hashize iminsi mike perezida w'u Burundi Ndadaye Melchior yishwe. Ibyo nabyo uzi ukuntu byateje ibibazo kugera no mu Rwanda ubwaho. Abantu bavuga bati ibintu biracitse. Ari nabwo uribuka amadisikuru yavugwaga, bavuga bati noneho abahutu barashize, bati MRND power, MDR power. Ayo madisikuru wenda wari ukiri muto ntiwayumvise, ariko yabayeho. Icyo gihe rero
urumva ko tension mbese ubushyamirane bwagendaga buzamuka hejuru, ari bivuye ku mashyaka ari n'ibivuye kuri ibyo bintu byabereye mu karere, ruriya rupfu rwa nyiricyubahiro Melchior Ndadaye. Urabizi rero muri politiki, muri geopolitiki bavuga yuko iyo hagize ikintu kiba mu karere cyangwa se ku kadomo k'isi aho ariho hose kagira ingaruka ku bindi bice by'isi. Ni itegeko, ni nk'itegeko rya fiziki cyangwa rya shimi. Ntabwo ikintu cyaba mu Burundi ngo kitagira impact mu Rwanda, nta nubwo cyaba mu Rwanda ngo kitagira impact mu Burundi, cyane cyane ko u Rwanda n'u Burundi ari ibihugu bimeze nka abana bavukiye rimwe, n'impanga. Ibintu byagiye biba mu Rwanda birisubira i Burundi, ibibaye i Burundi bikisubira mu Rwanda. Urabona rero kiriya kintu cy'ukuntu more violent, ukuntu yapfuye ku buryo buteye ubwoba, abantu bagize ubwoba muri biriya by'amasezerano baravuga ati ariko se ko mu Burundi baramaje kugira demokarasi, batoye perezida akajyaho, none bakaba bamwishe, ndetse bamwe bakabya bati akaba yishwe n'abatutsi bashaka kugaruka ku butegetsi. Mu Rwanda ho bizagenda bite ejo bundi amasezerano namara gushyirwa mu bikorwa? Ubwo urumva ni environnement ndi kuvuga yagendaga itamera neza. Nababwiye ko harashize n'iminsi mike Abafaransa baragiye. Ibyo nabyo byatumye abantu bumva bameze nk'abihebye, babonye muri ako kanya haje minuari na Dallaire, kandi abantu bari batangiye kubona ko isa nk'ishyigikiye FPR. Urumva ni ibintu by'impurirane byariho. Hariho n'ikindi gikomeye muri iyo minsi mike, mu mpera z'umwaka hari harapfuye, harishwe Gapyisi, wari umuntu ukomeye. Mu ntangiriro z'umwaka hapfa Gatabazi, hapfa Bucyana, namwabonaga ikintu uko ibintu bigenda, hapfuye umwe muri abo, n'abandi benshi bapfaga mu Bugesera, hariyo na Suprefe wapfiriyeyo, n'aba bantu twigeze kuvuga ubushize bari barapfiriye muri zone ya Tampon amatora arangiye. Ibyo bintu byose rero n'impunzi zirunze muri Nyacyonga zacitse ku icumu ry'ubwicanyi bukomeye, zimerewe nabi, zinashonje. Urabona rero byose birunze hamwe. Ni nko kuba ufite umupira wawuhaze none ukaza kujombamo icyuma, umupira rero ugatoboka, none ntihongere no gukora. Iyo environnement irerekana yuko abantu batagombaga na biriya byo gushyiraho guverinoma n'inzego z'inzibacyuho. Urabizi ukuntu byagendaga. Rimwe perezida yararahiye, hashyira iminsi abandi baje kurahira, bamwe bakabura, abandi bakaboneka, abandi ntibaze. Bigenda bituma icyizere kiyoyoka. Barahangana, ari abari mu Rwanda ubwaho, ari FPR na leta. Bigaragara yuko abantu harimo ubushake buke bwo gushyira amasezerano yarusha mu bikorwa. Ubwo rero niko byagendaga mu makirebu hirya no hino no mu mahanga muri diplomasi, ubona mbese bishaka ko hagira ibintu biturika. Noneho igihe kiragera, indege iraza, nabwo kandi bari bavuye mu mibonano i Dar es Salaam. Igihe abantu bavuga ati nubwo iyo mibonano uretse ko n'abaturage batamenye neza ko bagiye, uko yanabaye ntabwo isobanutse. Ni nacyo gituma bamwe batekereza ko yateguwe gusa kugira ngo Perezida Habyarimana agende, noneho naza kugaruka uko yatezwe araswe, indege arimo iraswe. Abenshi niko babivuga, kandi nanjye nkurikiranyije ubushakashatsi nakoze nicyo bunyereka. Burakwereka yuko icya mbere cyo, mbere yuko urwo rugendo ruba, Perezida Habyarimana yari yaratumye abantu ibadolite kwa Mobutu ababwira ko ibyiza ataje muri iyo nama, kuko na buriya na Mobutu ngo bari bamutumiye, ariko we yanga kujayo. Yari yabonye ko hazaba ikintu kitari cyiza, anamugira n'inama ati ntuzaje rwose, ati ndabona inzego z'uperereza zanjye n'uriya Nganda wapfuye
nawe yarabisobanuye ati ndabona ko hari ikintu kibi kizahaba ati byiza wareka kujayo. Urumva rero iyo nama yatumije abaperezida w'u Burundi, ikaba yaratumije na perezida wa Congo, bose bakajya guhura i Dar es Salaam, bakabwira ku perezida ko ajana chef d'état major. Mu by'ukuri nta wibaza icyo yari amutwariye, icyatumye chef d'état major yagiye muri iyo mission gukora iki. Icyo ni ikibazo, ariko barabiteguye bati n'abazaze nibyo byiza, ndetse baranabyempoza. Urumva n'abategetsi bashoboka bazaze kugira ngo tube turi sure ko bizashyirwa mu bikorwa. Chef d'état major aragenda, hari n'abaminisitiri benshi bari Dar es Salaam, buriya nuko bamwe basigayeyo kubwa amahirwe, n'u Burundi buragenda n'abaminisitiri nka bangahe. Ababikurikiranye bavuga yuko ndetse n'igihe cyo gutaha cyageze bukiri kare, bakomeza kubwira perezida Habyarimana ngo sinzi ibintu ngo byo gusinya bya nyuma ngo baracyakosora. Afite ubona bigendereye kugira ngo ya saha yateganyijwe igere, hanyuma atahe aba ari bwo indege iraswa. Ubwo iyo ubikurikiranye inyuma usanga ariko bimeze. Mu by'ukuri ruriya rugendo rw'i Dar es Salaam baruteguye gusa kugira ngo perezida ajeyo kandi icyo gikorwa kize kuba. Noneho ibyo ngibyo ubwo twari turi gusobanurira uko byagenze i Dar es Salaam n'icyabiteye. Noneho tujya ku gikorwa ubwacyo. Indege nuko iraza, irimo perezida w'u Rwanda, irimo chef d'état major w'u Rwanda, harimo abantu benshi. Noneho rero iyo ndege harimo abarundi, hari perezida Ntaryamira, harimo abaminisitiri ngira ngo 2 n'abandi bantu bo hejuru. Indege rero kugira ngo ize utinyuke kwirasa n'iriya environnement navuze, kwari ugukora ishyano, byari ishyano. Ariko ni bya bindi extreme navuze nigeze kuvuga ubushize tuganira, abayirashe bari bazi ko iratera ibintu bikomeye mu gihugu, bari bazi ko ibyandadaye bitari bagirana. Icya kabiri biciyemo na perezida w'u Burundi nanone, kandi nandadaye abantu bavuga bati yishwe na perezida Kagame uriho ubu, yari abifitemo ukuboko gukomeye, ndetse hari n'abavuga ko yari ari i Burundi biho. Noneho wishe n'undi mu perezida w'umurundi n'abarundi b'abaminisitiri, ufashe perezida w'u Rwanda na chef d'état major, nabo bose twavuze urabishe umunsi umwe, akanya gato mu munota umwe. Hari n'ibindi bari barakoze, buriya bari barateguye indi mishyikirano hirya no hino. Mu by'ukuri mu Rwanda n'abaminisitiri ntibari bahari. Minisitiri wa l'Intérieur ntiyari ahari, Munyazeza. Uwo Minafeti nawe birumvikana ko atari ahari. Muri état major ubwayo, ushinzwe operation yari General Kabirigi ntiyari ahari, yari mu butumwa, ariko nabyo urasanga ari ibintu byari bisa nk'ibyateguwe. Uwari ushinzwe iperereza Colonel Ntibiragabo ntiyari ahari, n'abandi bantu benshi wasanga mu gihugu mu by'ukuri nta buyobozi. Na minisitiri w'ingabo, minisitiri Bizimana agomba kuba yari mu butumwa muri Cameroon. Yari mu butumwa. None ukavuga uti ibyo bintu byahuriranye gute kugira ngo n'abatarasiwe mu ndege babe badahari? Igihugu mbese ku isaha runaka, ku munota runaka, gisigare ari nta bayobozi bakirimo. Ubwo urumva rero ku bushakashatsi iyo umuntu abukora utagize amarangamutima, uhita wemeza ko kiriya kintu FPR nabo bari bafatanyije bagiteguye, ariko atari bo bonyine. Harimo urabona nk'uwatumije inama ngira ngo yari Museveni, kandi naho yabereye muri Tanzania ntibavuga ngo ntibari babizi. Noneho kandi na za Nations Unies bariya Nations Unies niyo yagenzuraga umutekano muri Kigali, ikuriwe na Dallaire, kugira ngo izo mbunda zijya en place bazishyira ahantu zirase, noneho abari bazifite babure ntihagire ubona abari bo. Urumva ko byanze bikunze bariya bari mu mutekano wa Nations Unies bafitemo uruhare. Donc urumva rero icyo kintu cyarabaye. None ibyo twashaka kuvuga ni ukuvuga tuti ko byari bimaze kuba
inkurikizi yabayeho hari uwari warayiteganyije. Abanyarwanda basanzwe ndakeka ko na leta ntabwo yari yabiteganyije, ko ntiyari ibizi. Iyo ibiteganya bavuga ngo Habyarimana niwe wateguye ngo jenoside, niwe yarateguye ko ari uzapfa mbere, simbizi. Ariko ibyo ntibishoboka, agapfana na chef d'état major nabyo ntibishoboka, kandi ari we uvuga ngo arashaka ko ibi n'ibi biba. Noneho rero indege ibirarashwe, barabyumva babivuze ku maradiyo, na bya bindi navuze bya instabilité politique byari byaratewe n'amashyaka, navuga ko nari ryari ikosa. Environnement byabereyemo ubwayo ntabwo yari yoroshye. Noneho birangije, icyo nibuka nuko ngiye nari Nyagatare icyo gihe, Mutara niyo nakoreraga. Noneho mu gitondo cyo ku itariki ya 7 état major yatumyeho wari komanda wa secteur opérationnel ya Mutara, yari Lieutenant Colonel Nkundiye, aza mu nama i Kigali. Ariko nabo bakubiswe n'inkuba, ntabwo inama yari yobowe na Bagosora, uriya niwe wari usigaye yari directeur de cabinet, nta wundi wari no kwiyobora. Kandi bavuga ngo niwe wari cerveau du génocide. Ngiye sinibaza ukuntu yari kuba ari we, nkaho ari we wakoze ibyo bintu byose, ngo wari usigara hari wenyine. Inama iraba icyo kora irangije, bwarakeye Nkundi yaraza, niwe watubwiye ati dusize i Kigali ibintu biri gucika. Niho numviye bwa mbere ko abantu bisha abantu. Ariko icyo gihe yatubwiraga ko bisha abanyapolitike, ba Rucogoza, ba Kavaruganda, ba ministre, ndetse manze n'icyo gihe nawe Uwiringiyimana yari yamuvuzemo. Wabonaga ari abanyapolitike bari bishwe, Banzamurambaho n'abandi. Yatubwiraga ati ko bamaze abanyapolitike, abakomeye bo hejuru barasiwe mu ndege, none abandi nabo bari kubica babamazeho. Iki gihugu kizafatwa nande? Ariko urumva babicaga ni abantu bo muri garde présidentielle, bivugwa yuko bituruka kuri bya bindi by'amashyaka. Navugaga rya kosa ryabaye, baraba batari amashyaka niyo tugambanira kuri FPR. None abakoranye na FPR muri cyo bari duheraho twica. Iyo bihagararira aho ngaho twari kuvuga tuti ni ibintu bya politike bisanzwe. Ikibabaje nuko byagiye bigasatira, nyuma yaho bigasatira abantu b'inzirakarengane, bakicwa benshi, ibihumbi amajana n'amajana, bakicwa ku buryo bw'amarabira akanya gato. Noneho bigatangira muri Kigali, ariko mu by'ukuri bikagenda bikomeza mu Rwanda hose. Wari uri mu Mutara, aho mwari mufite ibirindiro, FPR nayo ifite ahantu hayo. Watubwira niba icyo gihe mbere yaho gato hari ibintu se by'imirwano byo kurasana byariho, cyangwa byari byarahagaze? Nagiye mu Mutara mu mpera z'ukwezi kwa 3 1994. Nagezeyo muri raporo numvise bampaye, ndetse n'isimburanwa n'ubasha nabonye, harimo ko ibitero shuma bidasiba. FPR idasiba kugaba ibitero shuma. Ibitero shuma byari bigamije kugira ngo by'ubutasi, mu by'ukuri babyita reconnaissance de combat muri jargon militaire mu Gifaransa. Ni ubutasi buba bushingiye bijyanye n'intambara, ariko intambara ibitero shuma urumva ntabwo ari intambara y'ingiyi generalize rusange nini ikomeye yo hejuru, ariko ni intambara kuko haza abasirikare nibo bayikora, bakarasa nko ku birindiro, ariko bataje kubifata bagira ngo abari ku birindiro barase cyangwa se bakore icyo bita manevre. Noneho bamenye neza imbunda bafite, bamenye neza na capacité yabo yo gukora manevre, kugira ngo babimenye neza, bavuga ati nidukora igitero nyacyo, noneho tuzaba tuzi intwaro bafite, tube tuzi n'ubushobozi bwabo bwo kugira ngo bakore bitabara. Ibyo bitero rero byahoragaho, kandi byagendaga uko umunsi wegerezaga kwa 4 byarushagaho kwiyongera. Icyo ngicyo nicyo nagira ngo mbwira abantu, kuko abantu benshi ntibari babizi. Byabaga mu gice cy'intambara cy'Umutara, ndetse no mu gice cy'intambara cy'Ibyumba. Hari bambwiye ko no mu gice cy'intambara cya Ruhengeri ruguru naho byabagaho. Byari ubutasi rero. Iyo ukora ubutasi nk'ubwo
ni ukuvuga ko uba ushaka gukora intambara kugira ngo uzamenye uko uzagaba igitero kubirindira aha n'aha, kubirindira ibi n'ibi, ubitegure neza kugira ngo isaha wiyemeje nigera n'umunsi wiyemeje nibigera, uzagende ufite intwaro zihagije kandi ufite n'abasirikare bahagije kugira ngo ibyo birindiro ubivaneho, ubifate. Ibyo bitero rero byabagaho kugeza ku itariki yewe no ku itariki ya gatanu hari habaye igitero nk'icyo muri za Muvumba, hafi ya komine Muvumba y'icyo gihe. Bivuga ko twagiyeho tukajya kureba, hari hashize n'iminsi mike chef d'état major general major Nsabimana Deogratias adukoresheje inama, ibice by'intambara byose, icya Mutara, icya Byumba, icya Ruhengeri, icya Rulindo ndetse n'igice cya Gisenyi cyari gitangiye kubakwa. Inama twayikoreye i Nyagahanga, ni muri Byumba muri komine Bwisigi, kuri paruwasi ya Nyagahanga, ariko mu mazu ya ishuri ry'aba EFA, Ecole Féminine ngira ngo agricole, niho twakoreye inama. Ndibuka ko hari mu mpera z'ukwezi kwa gatatu, itariki sinyibuka neza. Inama yari igamije ibintu bibiri. Chef d'état major yatubwiraga ko tugomba gukora ibishoboka byose, abasirikare bagasobanukirwa n'amategeko ya Arusha, yo gushyira mu bikorwa amasezerano ya Arusha. Ibyo twabitinzeho umwanya munini, ariko ari nako atubwira ati ariko nk'uko namwe muhora mubimbwira, biragaragara ko FPR ikunze gukora ibitero shuma kandi ikibikora ntabwo tubyumva, kandi nyamara nayo yemera ivuga ko amasezerano ya Arusha agomba gushyirwa mu bikorwa, ariko igakora n'ibyo bitero shuma. Aratubwira ati icyo ni ikibazo turagishinge, ati nzakivuganaho n'umugaba w'ikirenga w'ingabo, ubwo ni perezida wa repubulika, barebe ukuntu bakinyuza kuri minuare kwa Darere, noneho barebe ukuntu babwira FPR ibyo bitero shuma ibihagarike. Akavuga ati turizera ko amategeko, amasezerano natangira gushyirwa mu bikorwa bizahagarara burundu. Noneho atubwira n'indi mpungenge vidamayoni ya gisirikare, atusobanura ukuntu kubera amasezerano ya Arusha Darere yakajije umurego, avuga ko intwaro zikomeye z'abasirikare z'ingabo z'igihugu bagomba kuzishyira ahantu bakontorora, noneho kandi ntihongere kugurwa n'amasasu n'ibiki n'ibikoresho bya gisirikare. Mu by'ukuri ibyo ndabivuga kubera ko icyo gihe hari ikibazo cy'ibikoresho bya gisirikare mu bice byose by'intambara, kandi biturutse kuvuga ko ngo ari amasezerano ya Arusha. Amasezerano ya Arusha yajyanye Abafaransa bafashaga u Rwanda, noneho kandi ingabo z'igihugu cy'u Rwanda nta bikoresho gifite, n'ibyo zari zifite babishyize mu mazu, sinzi aho babifungiraga, niba ari Kanombe niba ari hehe. Avuga ko biguteye ubwoba. Ikindi yavugaga giteye ubwoba ni uko yavuga ko amakamyo ajya kuzana ngo inkwi ngo bazivanaga ku Murindi, yazaga yuzuye buri gihe abantu, kandi mu by'ukuri b'abasirikare. Babibwira Darere akavuga ngo yabona abagenzemo, ngo nabayagiyemo, mbese ukabona ashaka kubiburizamo ngo hatagira n'ukomeza kubibaza. Atubwira ati byose iyo mishyize hamwe, ati ndabona ko ati biragaragara ko FPR igomba kuba idashaka ko amasezerano yarusha ajya mu bikorwa. Bigakubitiraho rero byawe niravuga byo kurahira abantu bakabura n'ibiki byose, byagaragara ko badashaka ko ajya mu bikorwa. Ni ukuvuga rero ko bari babiteguye, byose bari bateguye ukuntu iyo ndege izaraswa, bategura n'ukuntu intambara izahita yongera ikubura, ndetse n'ukuntu umvishe ubushize na Rutaremara yabivuze ati amasegiteri yose twari twaragiye dushyiramo abantu b'abakada bacu, barateguye ukuntu mbese iyo violence nimara kuzura ikaba nini, ikaba entropie politique. Entropie ni ijambo rya physique ntiriye, kugira ngo risobanura yuko entropie muri thermodynamique
ni ikintu naho situation chimique igera iri mu bintu bya désordre bikomeye ku buryo udashobora kubikontorora. Na politike rero nibyo bashaka ko bigera ahantu haba entropie bikazungutana, ni strategie ya Terbre byabizungurukana rero bakaba bagera icyo bita liberté d'action, bagakora ibyo bashaka byose, ariko uburyo bwa politike, ariko uburyo médiatique, kandi bagafite uko babi orientation, bavuga ati twebwe turashaka ko bizaje kurangira bikajya mu buryo ku buryo bwa politike na geostratégie hemerwa ibi n'ibi barabiteguye. Ibyo rero nibyo navuga ko ni ikosa twagiye dukora muri leta, ku buryo twagombaga gutekereza bihagije, bagashyiraho cellule de réflexion stratégique yagombaga kuza yiga ibyo bintu byose, igatanga proposition ku nzego zo hejuru. Iyo rero umanzi itarabayeho, akaba ari nayo mpamvu hagendaga haba amakosa nk'ayo n'andi menshi. Ariko tugarutse kuri icyo gihe, urumva ko byagenze gutyo, byari bisigaye nicyo bita explosion ikurikira entropie politique géopolitique. Abantu, nta perezida wari ugihari, nta ministre wa défense wari mu gihugu, nta chef d'état major wari uhari, nta ministre w'ubutegetsi bw'igihugu wari uhari, n'izindi nzego nyinshi zo muri état major nk'uko nabivugaga ba Kabirigi bandi batari bahari. Bibaye gutyo rero babakada nabo bakagenda bayigeza, nibwo rero abari basigaye mu gihugu bategeka mu by'ukuri interahamwe. Icyari gisigaye ni ukubatiza umurindi, bakaja mu bantu bakahuka bakabamara. Mu bushakashatsi nakoze nuko nabonye byagenze, bituma rero vuba na bwangu FPR yongera itangiza intambara, itangira kurasa mu nkambi za Nyacyonga. Urabona kurasa mu nkambi ya Nyacyonga irimo abantu 500,000 baturutse za Byumba, bakomeje kuza babona biriya bikorwa byose navuze FPR yakoreraga abaturage, none ugakubitamo amasasu. Ni ukuvuga ko binjiraga muri Kigali badapfuye, bagahura n'abandi nabo bavuga bati baratumaze, perezida yapfuye, abatutsi b'Inyenzi baratumaze, ubwo n'abantu b'interahamwe nabo extremiste bari bahari, bagapropage izo za ide. Nkeka ko ari byo byatumye birara mu bantu, bagakindagura, bakarimbura cyane cyane b'abatutsi. Zari zisanganywe igice kitari gito, ariko zari zisanganywe n'abasirikare bari muri fortification cyane cyane ya CND. Bari jari 600 uko byavugwaga, bari bamaje kugera mu bihumbi birenze 3, intambara yongera kubura kandi bafite ibitwaro. Kandi umenye ko CND yari ifatanye n'ikigo cya Minuar, kandi Minuar navuze mbabwira bya geopolitique ko Dallaire yari umukanadien utegeka ibyo, mu by'ukuri yari nk'umukozi wa Amerika, nawe yaranabyiyandikiye ati mu gitabo yanditse. Urumva rero ko mu by'ukuri igihugu uretse n'ibyo bice bari bafite, na Kigali ubwayo abantu bashobora kugenda bakayinsitara imbunda za Misiri, bakarasa indege uko bashatse. Hari ingabo zishinzwe kurinda umutekano za Nations Unies. Birumvikana ko izo ngabo za Nations Unies byanze bikunze byari bifite uruhande zibogamiyeho zifasha. Ubwo rero ku byerekeye intambara, ndatangira kuri segiteri ngenda arimo ya Mutara. Nakubwiye ko intambara yari ibitero shuma byahoragaho. Vuga yuko ku itariki ya 7 mu by'ukuri bubuye intambara yayo. Bamaje kurasa indege muri iryo joro, mu by'ukuri bubuye intambara. Siniro mvuga ibyaberaga muri Kigali, ariko ndavuga ibyabereye aho twari turi. Intambara barayubuye, ariko noneho mu by'ukuri n'ibikoresho biteye ubwoba. Bo baravuga bati tugomba gufata u Rwanda, noneho n'ubwanyuma ni phase finale, tugakoresha ingufu dufite zose kugira ngo dushyire n'amahanga ashobora kwintervene, avuga Arusha devant un fait accompli, ku buryo badashobora kugira icyo bongera kubivugaho. Byarangiye. Cyo bituma hapfaga abantu bati turajya gukiza abantu, kandi ntibabakize.
nabyo ndibuze kubigeraho ariko uko intambara yatangiye ingabo z'u Rwanda ntabwo zari zifite ibikoresho bihagije icyo nakubwira ni uko nko mu Mutara mu kwa 10 muri 1990 nibyo naze kukubwira navuze mu kiganiro cy'ubushize ingufu zose bazizanye mu Mutara kuko Mutara ni munini ni ahantu hashashe iyo udafite imbunda nka za blende ugira n'indege n'ibiki biragoranye ku muntu ufite imbunda hakurya yawe kugira ngo uhangane nawe bihagije icyo gihe rero bakirasa indege nyuma yaho y'ama blende nta n'imwe yashoboye kuza mu Mutara nta ndege iyo ari yose yashoboye kuza mu Mutara imbunda zikomeye n'izari zisigaye nta masasu zari zifite ariko kubera professionalisme y'abasirikare nkuko nabivuze bahanganye na FPR nubwo bari bafite intwaro kabuhariwe dushobora kumara ibyumweru nibura 2 kugira ngo nibura abaturage benshi bashobore kugenda bahave kuko twari dufite experience ko iyo habasanze barimbura abari n'inka zabo n'ibiki byose abahima bahariya mu ntuza mu Mutara twahanganye nabo tugenda tubafrena kugeza ikayonza n'ahandi mu zindi position naho nuko byagiye bigenda Mutara hari ikintu special cyahabaye nuko mu matariki ngira ngo ya 9 ya 8 twagiye kubona tubona ijuru hari hafi ya za Ryabega hose rimeze nk'iricanye tubona indege za C130 ngira ngo zari nk'ebyiri cyangwa 3 z'ababirigi ziransizo bombe éclairante ni amabombe batanga barasa noneho hashira umwanya avec le temps agaturika akabyara urumuri runini cyane akamurika tere yose ku buryo abasirikare benshi bagize ubwoba bati manzi ari ibintu biturutse mu ijuru bishaka kugira ngo bije kutumara ariko twe twari tuzizo bombe éclairante turabwira tuti nizo ariko ari nako bamanyura imbunda izidapfuye kugira ngo nkarije ko yari intambara ntiyari intambara u Rwanda rwarwanaga n'abanyarwanda babaye impunzi yari intambara igihugu cy'u Rwanda ingabo z'u Rwanda leta y'u Rwanda yarwanaga mu by'ukuri n'amahanga urabona izo ndege n'ibyo bibunda abateraga babonaga amabato nk'icumi ukavuga utese impunzi zagira amabato 10 hano zikagira amabato 10 byumba zikagira amabato 10 mu Ruhengeri zikagira nandi bari hariya mu Kigali byashoboka gute urebye effectif zabo ntabwo byari gushoboka hari amabato y'abanya Ethiopia amabato y'Uganda amabato ya Somalia n'abandi tutazi yo bavuye harimo n'abarundi kuko icyo gihe buyo yafashaga ntuza cyane nayo yafashaga FPR ku buryo bukomeye intambara rero ingabo z'igihugu nibyo bambazaga zagerageje gukoresha professionalisme zikora ibishobotse zari icyo kibazo cy'ibikoresho gifite n'ikibazo politique za commandement urabizi president w'igihugu niwe commandant supreme des forces armées nta waruhari ngo ababwira ati dukore duke kuko ndemeza ko iyo commandant supreme abagihari na chef d'état major bari i Kigali biriya byo gukora genocide bakica abatutsi ntabwo byari kugera kuri ya niveau ntibari kubyemera ntabwo byari gushoboka ikimenyimenyi nuko natwe aho twari turi mu Mutara bashatse kubikora turanga turabananira turavuga tuti turakoresha amasasu interamwe zaraje na bisi turazirukana n'ahandi rero Kigali urabona uko ingana ntabwo byari gushoboka ko FPR iri kurwana yazanye amabato yangahe ngo bari i Kigali bashobore guhangana n'intera hamwe ntabwo byari gushoboka kuba koko hariho ikibazo cyuko igisirikare cy'u Rwanda kitari kikemerewe kuba cyatumiza ibikoresho bya gisirikare bindi hanze n'amasasu n'iki ndetse na zimwe mu mbunda zikomeye ziremereye zikaba zari zibitswe na minuari uretse ibyo ngibyo iyo hatagira bamwe mu basirikare biroha mu bikorwa by'ubwicanyi ahubwo bagahagurukira kugira ngo bafatanye n'abari ku rugamba aho byo ntibyari gutuma intambara itagira isura nk'iyo yagize ni ukuvuga nigeze kuvuga mu kanya n'ubwo FPR itafashe igihugu mu cyumweru kimwe ariko ntabwo wenda byari no kugira icyo
bituma abari abasirikare b'u Rwanda bari kwihagararaho kurushaho iyo bativanga, iyo batajya mu bintu by'ibikorwa by'ubwicanyi nk'uko bamwe muri bo babigiyemo? donc ibyo ni argument yo bita mediatique politique. Kuvuga ngo FPR ntiyafashe igihugu mu cyumweru kimwe, eske ubundi mu cyumweru kimwe ntiyari yagifashe? Yari i Kigali buke guverinoma iragenda Gitarama, gufata igihugu se no kugira gute? Darera hari yirwa zunguruka i Kigali yose, abandi bongera baza. Mu by'ukuri gufata igihugu niyo wagifata ntiwavuga ngo urabura resistance, ariko mu by'ukuri bari bagifashe. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, iri argument yo kuvuga ngo abasirikare, ngo iyo bataja abasirikare, ngewe nkaho narindi nta musirikare wagiye mu ntera hamwe kurwana nazo, ariko ubushobozi twari dufite ntabwo bwashoboraga gutuma tumara nk'ukwezi duhanganye na FPR. Yewe n'ibyumweru bibiri twamaze byari igitangaza. Ntabibyumba kwari uko, nabo i Rulindo byari kimwe. Ubwo rero n'abi Kigali nabo byari uko. Hari abasirikare koko bake, ntabwo ari na benshi, surtout abatarabaga muri za zone opérationnelle, bashobora bagiye muri ibyo ngibyo ntibanabura. Ariko sibo batumye ingabo z'u Rwanda zidashobora kurwana. Byo ntabwo ari byo. Mwebwe aho mwari muri mu Mutara ko intambara yari hakaze, mwabigenje bute kugira ngo abaturage babashe ngo Mutara hari special? Icya mbere hari hatuwe n'Abahima bafite inka nyinshi, bafite ibiki byose, babanaga n'abaturage. Hari na Dervamu na Ovapamu n'ibiki, hari ibintu byinshi by'amajyambere. Hari i Nyagatare harahungiye abantu bavuga muri za komine Murambi, byenda kubwiraga by'amashyaka, imvuru z'amashyaka, cyane cyane abanyabwenge, abaprofeseri, abakozi n'abandi baturage b'abandi ba leader d'opinion benshi bari buzuye. Hari nk'abantu 6,000 by'impunzi za politike babaga mu ishuri rya agri veterinaire ryaho. Urumva rero intambara itangiye, abantu bari baturutse za Murambi bari bafite ide yo kuza kuvuga ati abo bantu tuze tumanze tubahereho tubavaneho. Koko baraje muri bisi ngira ngo nk'eshatu, batubwira ko ngo bashaka kuza kwica inyenzi ziri muri surtout batubwiraga iyo école agri veterinaire. Tubabwira ko nitumara umwanya muto tukibabona aho tubarasa. Bagize ubwoba baragenda basubirayo, ariko iyo basubiye nyuma, tugenda dusubira inyuma, twasanze barisha abantu muri paruwasi ya Kiziguro, kuko ntitwari tuhari, ntitwari twahageze nyuma dusubira inyuma kugeza Kayonza. Ariko abo twavanye mu Mutara bose bavuye muri Muvumba, abo bari muri Nyagatare bose, ari Abahima ari abaki, twagendaga dusubirana inyuma nabo bose, ku buryo tugeze Kayonza twabohereje bagahita mu gice cy'Ubuganza, bakagenda bakajya kwambuka bagana muri Tanzania. Bose n'inka zabo baragiye. Ahubwo abaje kugaruka b'Abahima nyuma nibo bakubitanye sinzi ko bica mu mugani, bakubitanye na FPR nyine kubera izo nka zabo. Ubu nabo irazibaka, ibakorera ibyikorera abandi bose. Ariko twebwe, ariko nanone ntitwabigereranya kimwe na Kigali mu mujyi. Twe twari dufite ikintu kimwe précis dushobora, kandi n'abantu bari aho ngaho ntabwo bari abantu aggressif, babaye ideologie, bafite za ideologie cyane politique, nta mitingi nyinshi bari barabonye, ntaki byo kugira ngo nabo hagati yabo ubwabo basubiranemo, nta byari bihari. Urumva rero ntabwo twari dufite ikibazo nk'icyo abantu bari muri Kigali bari bafite. Byo kwerekeye guhagarika abo bantu bari benshi, FPR yari irasa mu mujyi hagati mu bantu. Twebwe twarwanaga na FPR ariko ku birindiro, byatunanira ibi n'ibi tukongera tugasubira inyuma tukajya ku bindi. Ntabwo rero twarwaniraga muri Nyagatare hagati. Donc urumva niho bitangiye. Ariko rero twabashubijeyo baragenda, bashoboraga no kuza wenda bakaduteza ubwoba n'iki,
ariko sinibaza ukuntu bari kuduteza ubwoba, ntibaturushaga imbunda ntaki, kureka ari ubushake. Ndakeka ko n'ahandi bagiye babikora uko bashoboye, nibyo nkeka abakomanda dinite benshi barabikoze aho bari bari. Uyu munsi rero ikiganiro ntabwo ari icyo kugira ngo turebe imigendekere y'imirwano, wenda ibyo ngibyo by'umuntu yazabishakira ikindi gihe. Mu gihe dusigaranye muri iki kiganiro tugikoresha kuri ziriya ngingo ebyiri, aho ikurikiyeho ari ukwibaza ngo nyuma rero y'iriya ntambara abanyarwanda bazi ububi bw'intambara, bazi ko idahitana gusa abasirikare, kandi nabo ubundi ntawakabaye yifuza yuko nabo ubwabo ntabwo umuntu ajya gusirikare kugira ngo azajye gupfa n'igihe byashoboraga kwirindwa. Yaguyemo rero n'abanyarwanda benshi cyane, abandi bayikomerekeramo, yangiza ibintu. Uretse n'iyo ntambara haba rero ubwicanyi bugeze ku kigero cya jenoside. Noneho iyi ngingo rero ni ukwibaza ngo nyuma y'ibyo byose hari abatekerezaga ko igihe cyari gikurikiyeho ari umwanya wo kugira ngo abanyarwanda basubize agatima impembero, baganire kuri ayo mabi banyuzemo, noneho barebe imbere batekereza uko babana neza. Kubera iki rero hatabaye gufata icyerekezo gishya no kwiyemeza kubana bundi bushya mu mahoro, buri wese yumva ko mugenzi we afite uburenganzira? Murindahabi, urakoze cyane. Iki kibazo ubaje ni ikibazo cyiza cyo gukora gikomeye. Intambara yari yabaye yatangiye mu Kwakira itariki ya mbere 1990. Intambara irangizwa buri gihe na accord de paix. Iyo itabayeho hagumaho ingingimira, hakabaho icyo bita conflit ni amakimbirane agumaho. Utsinze kubera ingufu wenda akiyempoza agashaka ko abantu bakora ibyo ashaka, ndetse rimwe bakabikora, ariko iyo bagifite ayo makimbirane mu mitima yabo ntabwo uvuga ko intambara yarangiye. Ni nabyo wahoze uvuga, intambara ntihari kuba yarangiye ngo habe hari ibitero bikivugwa. Kandi kuva FPR yagera mu Rwanda bimwe bisimburwa n'ibindi, abacengezi, babandi abaryankuna, bare ba FNL, FDLR, ibyo byose bihoraho kubera ko intambara ntiyarangiye. FPR yatsinze bataye wenda imwe cyangwa ebyiri, ariko ntiyatsinze intambara, ina pa encore nyiragera. Kuko abanyarwanda ahubwo noneho batangiye ndabigeraho nyuma, ntabwo yigize itsinda intambara ngo habe ntuza accord definitif irangiza intambara. Uragiye ugiye muri Congo, urashe mudacumura, uraje mu gihugu uvuze ko abantu bose bagomba kwishima ko mwishe umukuru w'interahamwe. Ucishije mu gaciro uba wumva ko abo kwa mudacumura biwabo n'abandi bantu batuye hirya no hino, mu by'ukuri ni nka kwa kundi bagiye guhamba Rwigema bakavuga ngo intambara irarangiye, bakibwira ko ibintu birangiye. Uragiye uramwishe, buke wishe undi, ufasha abandi, urabazanye ngo bantuza bande na yandi, ufashe noneho ugarutse no kuri basankara bawe bejo bundi n'abandi ngo bari gutera hirya no hino. Ubwo ni ukuvuga ko umuntu aba atabona ko hari ibibazo bikomeye bijyanye n'umutekano biba bihari, nabo barabizi. Nicyo gituma noneho ikibazo aho kimaze kugera ubu cya instabilité ni uko Kagame niyo mpamvu ashwana n'ibihugu duturanye. Aravuga ati Burundi nibwo bubika abanabo badutera, akavuga ati Uganda naho baturuka y'abanabo, akavuga ati muri Kongo hari indiri y'abanabo. Mu by'ukuri urabona ukuntu ahora mu mutwe we, kandi ibyo bintu ntabisobanura neza. Abanyarwanda babwira ati ko dufite ikibazo cy'abanyarwanda,
batari mu Rwanda cyangwa se batumva neza kuki tutahura nabo utworganiza ni conference wenda dushaka umuhuza turangiza icyo kibazo noneho dutangire tubeho nk'abanyarwanda kuko ni inzira unique nta yindi azabona ikemura ibyo bibazo bire byo kuvuga ngo azabikemura ku ngufu n'ibiki ntibizashoboka no gutekereza bugufi byanze bikunze ibintu by'u Rwanda kugira ngo intambara irangire en definitive byanze bikunze hazagomba kubaho ubwumvikane imibonano imishyikirano hagati y'abanyarwanda noneho kandi no kugira ngo agire amahoro arambye n'ibihugu duturanye nuko bizagenda ntabwo azigera yumvikana n'Ubuganda kuko mu Buganda nta gihe abantu batazahungirayo abahungiyeyo bose bazaza bakeka ko ngo bagiye gutegura kandi wenda bakiza amagara yabo gusa nta gihe batazanyura muri Kongo ukubitiyeho n'ibyo yabakoreye abanyekongo ubwabo nabo bashobora kuzahaguruka umunsi umwe bakaza bati tuje kubaza ikibazo icyo kibazo no kugira ngo bazakiregere nuko abanyarwanda bose bumvikana bahura bakavuga rumwe nibyo ndi kuvuga ibyo twari gukomerezaho rero ngiye nkabona ko intambara y'u Rwanda yatangijwe ku itariki ya mbere ntiyigeze irangira amasezerano yarusha ari kuyarangiza Kagame igihe arasa iriya ndege agakomeza intambara ku buri mirwano yarayasheshe nyuma n'igihe twari tuvuze ngo wenda twongere turebe ko duhomahoma nabyarabisesa aravuga ati amashyaka yavanyeho za MDR ndazisheshe kandi zari zaje mu ntuza ntabwo ushobora kurangiza amakimbirane hagati y'abanyarwanda muri ubwo buryo ntibishoboka yaba Kagame yaba Nations Unies yabiki ntabwo bazabishobora bigomba kunyura mu nzira yo guha agaciro abanyarwanda ukemera ko nabo bafite ubuhare ku gihugu ukemera ko nabo ari abantu bose aho kugira ngo uzavuga nzamusanga muri Afurika du Sud mwice nzamusanga muri Cameroon mwishe mukore dossier zitari zo bamufunge uri mu Rwanda muri gise cyangwa mwice mufungire ubusa ugize ngo aravuga ngo hariho umudogiteri wahimbisha ejo bundi nawe numva bamereye nabi none se barabona ibyo bihugu bizagera uravuga uti abanyarwanda nta nyigisho uretse no kuba inyigisho dufite abantu bavuga ngo bazi ubwenge nza numva bavuga buri gihe ngo bari kuganira ku bitekerezo by'ukuntu bakemura amakimbirane nkibaza ntese ibi ngibi turi kuvuga ntibabizi ngo bibwire Kagame bamuhimbira Kagame nize kumbwira ibyo kuvuga ngo uzahiga abahutu bakurikire muri Kongo nta n'ibyo uzashobora ntuzarwana n'abanyarwanda bahiga ngo bishobore hagarika intambara abyumvaho gatoya ariko navuyeyo yarabiretse umanza yaravuze ati uriya muparlement hutu ibyo yavuga ntaho bishingiye byanze bikunze nta yindi nzira ashobora kubona nyuramo kugira ngo akemure ikibazo cy'umutekano mu Rwanda kandi akemure ikibazo cy'amakimbirane en occurrence par voie de conséquence afitanye n'ibihugu duturanye nta kundi Generali BM Emmanuel Habyarimana wari ukomoje mu kanya ku bijyanye n'uko abanyarwanda babigenza kugira ngo habe impinduka noneho yabageza ku buyobozi bwiza ku gihugu babanamo neza wari watangiye ahanini uvuga yuko bakabaye bafite abategetsi koko bashyize imbere izo nyungu z'abenegihugu no kubana kwabo neza ariko nagira ngo nkubaze niba utabona ko uruhare runini rukwiye kuba urw'abanyarwanda ubwabo. Nanone urakoze umunyamakuru muri Ndahabi kuba wongeye kumpa ijambo buri gihe ndi kuvuga ko ibibazo bikomeye kandi koko birakomeye kuko ibibazo bituma abantu bararimbutse bakomeje kurimbuka ntabwo ari ibibazo byo gukinishwa ari mu Rwanda ari mu karere. Abanyarwanda hari icyo uvuze kiri cyo uti abanyarwanda nibo bonyine bagomba kurangiza ikibazo cyabo nibyo kuva kera abanyarwanda ntabwo turafata turumva icyo gitekerezo yo concept
u Rwanda, igihugu cy'u Rwanda ni igihugu cya bene igihugu b'u Rwanda, ntabwo ari igihugu cya Kagame, ntabwo ari igihugu cya Tony Blair, ntabwo ari igihugu cya Bill Clinton, si igihugu cya Kagame na Rutaremara, ni igihugu cy'abanyarwanda, bene igihugu b'u Rwanda. Ibyo abanyarwanda bagomba kubyumva. Souveraineté y'igihugu cy'u Rwanda, ari politike, ari sécuritaire, itangwa n'abanyarwanda na bene igihugu cy'u Rwanda. Abahagararira u Rwanda bagomba kuruhagararira mu izina ry'abanyarwanda. None primus inter pares bariya ba Kagame niko bagomba kuba, bakaba ba Leviathan muri sosiyete, bakavuga bati tuguhaye ububasha twese, ugomba gukora ibi n'ibi, ukubahiriza amategeko, ugatuma ibintu bigenda gutya. Byaba bitabaye byo bakaba bati no, ntabwo akiri wowe. Ubundi niko bigomba kugenda. Ariko njyewe ntabwo nta courage, nkuko tubiganira uku, hari n'abandi babiganira, hari n'abantu benshi batangiye kubona ukuri na ziriya mpamvu zatumye intambara iba, amarorerwa yirimbura abanyarwanda akaba, bamaze kubona impamvu yabiteye. Ni uko abanyarwanda, icya mbere, twizeye abantu batubeshya abenshi, bariya b'impunzi zari hanze baje mu Rwanda babwira bati nibi nibi, n'abandi bari mu gihugu imbere bati bene wacu baheze hanze none baraje, tugomba kwifata kubafasha. Iyo ibyo by'impunzi ntabwo ikibazo cyari gikomeye. Muri abo bantu batahutse b'abanyarwanda hari abatari bazi za mpamvu wasobanuye zitavugirwaga kuri za mikoro. Hari nayo mpamvu bashobora kuba baragize ibibazo nabo, bakaba bari mu mpunzi uyu munsi, barimo bakomeye, bari abacuruzi, bari abasirikare. None se Furuma twabanye mu ishyaka na n'ubu kandi aracyaririmo, n'ubwo yaje kugira ibibazo bituma amanza agakora ibintu bye. Sinakubwiye ko ariwe wadusobanuriye ukuntu barimbuye abantu, noneho bigatuma atangira kwibaza, akaza kugera kuri conclusion y'uko ibyo bakora ba Kagame akora arimbura abantu bifite indi porogaramu ye. Uyu ni umututsi ukomeye wari political officer, ni urugero mfashe. None se umudepite w'iwacu yitwa Burakari wagiye abagabo bati abantu barimbuye abantu hariya hakurya muri Byuma, arababwira ati no, ni umututsi ukomeye, ati iwacu muri Giti na Rutare nta muntu wigeze yicwa w'umututsi. Abahutu n'abashaka guturuka muri Gikomero baje kubica abahutu n'abatutsi twakoreye hamwe tubasubizayo. Ati ahubwo nyamara, ati mwe mumaje kuhagera ni mwe mwamaze abantu. Uwo mudepite muri 1997 itangira bamurasiye imbere yiwe i Rutare ku manywa y'ihangu. Ni urugero mfashe, hari n'izindi nyinshi na n'ubu kandi zirahari tukibona. Donc urabona ko kubera ikinyoma n'ibira bya porogaramu ebyiri zari zihari, abantu mbere bumvaga iyo ya mbere bakaba bati noneho kuko bumvaga ari ibintu bitazamara igihe, bazabikora bikarangira, noneho gahunda yo kugira ngo abanyarwanda babane ikajya mu bikorwa. Ariko byatangiye kubatera inkeke, nk'abo bari muri politiki hafi, batangiye kubona ukuntu barimbura abantu, batari ko ibi ntabwo birimo. Batangiye kubona ukuntu nabo bapfa, bose bari ababayinga n'abapfa, abantu bagize ngo ntibabyibazagaho, ariko hari abantu abiciye iki, ko ari abanyabwenge dufite, abantu bigizagayo. Ubuse abantu ba kera bakoranye na batangije FPR hasigaye bangahe? Abenshi bagiye bahabwa utuzi bagapfa. Donc ibyo ngibyo byo nuko byameze, nuko byari bibaye rwose. Aho uvuga uravuga ukuri. Ariko dukomeje kubyo twavugaga, icyiza gihari ubu ngubu nuko duhere kuri abo bose bagiye babizira. Ubu abantu babaye benshi basobanukiwe ko izira gahunda uko ari ebyiri, iriya berekanaga n'indi nyamukuru ari ikomeye yakozwe igatuma abantu bapfa bagashira, ari nayo ubu ngubu igatuma bambukana abantu muri za Kongo, igatuma dushwana n'ibihugu byose duturanye. Barayumvise, abantu benshi bamaze kuyumva, abahutu, abatutsi, abatwa bamaze kuyumva.
bayumva kimwe kandi ubu nicyo cyiza surtout les jeunes ndabashimira cyane les jeunes batangiye kuza bavuga bati mureke tuvuge ukuri twanalize ibintu dufate conclusion twubake u Rwanda dushingiye ku mahame y'ukuri kandi twese turabe n'igihugu cy'u Rwanda turi bene mugabo les jeunes bahari ubu niko babigira ariko uzarebe ukuntu Kagame abamerera nabi iyo ari umuhanzi akavuga ati reka mbisobanure neza nk'abahati wabonye uko bamugira iyo ari umunyamakuru nk'abacyuma avuga ati reka njye kureba uko ibintu bigenda wabonye uko bamugira iyo ari umujene ushaka kwikorera ishyaka rye bwite avuga ati noneho birambiwe reka asobanure wabonye uko bigenda ariko uko byagenda kose ni bya bindi navuze aya makimbirane y'u Rwanda ntashobora kurangira hatabayeho ko abanyarwanda bicara bakareba impamvu nyamukuru yateye biriya bintu bakaririra hamwe icyatumye biba kandi ubu turi mu gihe cy'icyunamo bakaririra hamwe abantu bavuga ngo miliyoni y'abapfuye ariko mu Rwanda twebwe ubushakashatsi nakoze burerekana yuko bamaze gupfa nibura minimum miliyoni 3 kuva iriya ntambara yatangiye z'abanyarwanda miliyoni 3 icyo cyuho aca mu Rwanda abapfa muri iyi minsi ya vuba benshi ni abantu bafite ba leader d'opinion ni abantu b'abanyamakuru bashaka abarundi baravuga ngo bakerebutse bashaka gusobanura ibintu ni abapadiri bigisha ukuri bakigisha ivanjiri batanyuze ku ruhande n'abapasiteri n'abayimamu ni abaprofeseri bigisha ibintu bakavuga bati nibi icyo gituma wabonye ko hari n'abana bato mwe munakora politike mufite n'amashyaka uyu munsi igiye imbere y'abanyarwanda babwira yuko byagenda bite kugira ngo niba bumva badafite ubuyobozi bubaboneye igihugu kigomba kuba gifiteho inyungu ko babigenza bate kugira ngo bagire imiterere y'ubutegetsi ishyize imbere ko buri munyarwanda yamererwa neza icyo bita impinduka iyo mpinduka buri wese yagiramo inyungu yashoboka ite mu gihe hari ubutegetsi abantu babona yuko bwifitiye igisirikare cyabwo ni ukuvuga ingufu iyo mpinduka mwebwe mugiye imbere y'abanyarwanda mwavuga yuko yashoboka gute iyo mpinduka irashoboka kandi igiye kuzashoboka kubera iki navuze nkubwira ukuntu abajene batangiye kumva ejo bundi nabonye akantu k'akavideo kahise ngira ngo nawe warakabonye birumvikana babazaga abana batoya nabo muri primaire abana babaza batari ko mwavuze ngo habayeho jenoside y'abatutsi kandi mwaravuze ko ubwoko budahari byagenze bite abandi bwese ngo abishe abatutsi ni bande abandi batese bati buriya ati niba jenoside yarabayeho y'abatutsi ni ukuvuga ko mwavuze ko ari perezida Habyarimana wayikoze we ko yapfuye n'abana bo muri primaire bari mu Rwanda mu gihugu imbere bari abana bire ibibazo babaza nuko bafite abantu babaforuma batuma batekereza kuri no kuvuga ko rero Kagame iriya ni indice igomba kwereka Kagame ko igihe cyageze uravuga uti twe twakora iki kuko ibintu bigomba kuba pratique imyumvire tugomba kuyumva tukamenya mpereye ku bantu baba leader b'amashyaka cyangwa se bafite za association nyarwanda izari zo zose uko zinyuranye ndakeka ko igihe kigomba kugera cyangwa se cyageze ko abo bantu bivanamo d'abord ikintu cya complexe n'ubwoba bakiyemeza ko bahura bakaganira bakavuga ukuri bakareba ibibazo biri gutanya abanyarwanda ni ibihe bo iterabwoba rya Kagame ryo iyo bamaze kwiga ibyo byavaho barikuraho vuba icyo Kagame ashoboza abantu ni uko aducamo ibice tugakomeza n'ubwoba ariko abanyarwanda duhereye hari abanyarwanda bashyira mu bice bibiri harimo bari mu gihugu imbere hari n'abari hanze muri ntuzo mu bihugu by'amahanga abari mu gihugu imbere bongera bonyine nahoze nk'ubwiriro by'abo bana bari gutera imbere abanyamakuru barabafungura udaca ariko baragenda bakavuga tu n'abandi bo mu mashyaka bashaka no kuyashinga baravuga tu abari hanze rero twebwe simbona urwitwazo tuba dufite rutatuma twicarana tukavuga
ku buryo butaziguye nk'uko twabiganiriye uku tukavuga uko ibibazo byabaye n'icyatumye tugwa mu icuraburindi ryarimbuye abantu tukavuga tuti noneho twariguyemo ariko abafitemo inyungu si twe n'aba ni bampatse ibihugu yewe tukanavuga yuko Kagame uriya nawe ni igikoresho ntabwo nicyo gituma ngewe ntamwiyatashaho cyane n'abakorana nabo ni ibikoresho ni nk'abatupotipo b'abandi bagurishaga bene wowe esclave noneho twamara kubibona tugafata umugambi tukawandika tukavuga yuko kuva uyu munsi dusabye ko abanyarwanda bahura leta iriho yabyemera itabyemera tugafata conclusion y'ukuntu igihugu cy'u Rwanda kigomba kuyoborwa kandi kugira ngo habeho ubusabane ituze n'amajyambere arambye ku neza y'abanyarwanda bose ibyo rero njye mbona twabishobora ariko ntitukomeze kuvuga ngo Kagame ngo ni igihangange tukabyikuramo ibyo twebwe dufite ubushobozi nk'abanyarwanda ariko Kagame kuko cyabufite none generali Emmanuel Habyarimana kubyumvikanaho gutyo kuba abanyarwanda bakwicarana bakabyumvikanaho gutyo gusa byahita bihindura ibintu gute ntabwo sintekereza ko buri wese abyumvise kuba naho bahura bose tuvuge naho abo muri sosiyete sivile n'amashyaka yose yifuza yuko haba impinduka yatuma buri munyarwanda wese amererwa neza naho bahura iryo jwi rigahuzwa rikaba ari rimwe rihuje abo bantu bose bakabavuga yuko babyumva kimwe gutyo gusa kubera ko babyumvikanyeho kimwe ibyo ngibyo byarara bihinduye imiterere y'ubutegetsi buriho mu Rwanda ibyo kubyumvikanaho ni ikintu gikomeye babyumvikanyeho kimwe ibisigaye ni ibikorwa kandi bumvikanye ibyo bakora plan d'action y'ibikorwa bagomba gukora bikurikiranye successive kugeza igihe Kagame arekuriye ubutegetsi abanyarwanda bagategekwa n'abanyarwanda bihitiyemo iki kibazo Kagame nicyo gituma ubona no muri diaspora yoherezamo abandi batari ba diaspora bo hanze bo gutera akaduruvayo bo gushyamiranya abantu nk'uko bikora mu gihugu imbere yaravuze ati nimubone ishyo ry'imbwa ati nzimuka none rero twebwe dufata nk'imbwa ese dukomeze tubeso kandi turi abantu parce que nitwumvikana tugakora plan d'action yo kuvanaho Kagame kugira ngo umara abantu buri munsi ntacyo igomba kutubitakora kuko hari nabo nzano bavuga ngo ariko ngo mu mahoro ngo ariko bibagirwa ko buriya butegetsi bwa Kagame bwagiyeho ku ntambara n'imbunda bushyigikiwe n'ibihugu by'ibihangange Kagame tugomba kumubwiza ku buryo butaziguye ko niba ashaka ko abantu bazafata imbunda bakarwana nawe akomeza kwica abantu nabyo tuzabikora agomba kubyumva kuko ni uburenganzira bwacu tugomba kuburwanira kuko niyo niterabwoba ngo iyo uvuze ngo nuvuga ko ngo afata imbunda ngo ni miti ntabwo ari miti ariko hagati aho mwaba mutekereza ko ubutegetsi bwa Paul Kagame mutekereza ko bwaba bufitwe n'abantu bake bashobora kuba bafashe bugwate abanyarwanda barimo n'abari b'igisirikare cyose n'igipolisi n'iki bakurikira gutya gusa kubera ko ari ubutegetsi burenze n'igitugu wenda bushyizeho na cya kintu cy'umurya n'iterabwoba cyangwa mutekereza yuko afite ari ubutegetsi bariya bose baburwaniriye babyumva gutyo kuko ni ibintu bibiri bitandukanye nabyumvise muri dictature aro system dictatorial burya cyangwa se ni nka monarchie absolue iyo batumwa iki gituma kera intambara zarabaga bakajya ahantu kurwana bagafata noneho babona umwami waho bakamushahura akabijanira umwami watsinze bati twahafashe ntibabaga bagenzwa no kwica abaturage baho ku muhanda babaga bagenzwa bari bazi ko nibafata umwami biba birangiye iriya rero mu Rwanda iriya ni republique monarchie feudal monarchique iriya ikira gihugu cy'u Rwanda ubutegetsi bwaho ni republique muri byo nyine nakubwiye byo berekana bati Rwanda ni republique dufite constitution twebwe nibi ariko ibihishe hirya
ni système feudo-monarchique niki byo bituma rero ku byerekeye fasi ya mbere ya repubulika yo nta kibazo duteye kuko hari constitution wenda nubwo wayamandaho ibintu bikerekwa iraho n'amategeko araho ariko nibyo bereka abantu bajijije ubutegetsi rero buri hirya feudo-monarchique bushingiye kuri Kagame bw'ubwami iyo ufashe umwami ingoma irabazwa urumva niba uranyumva neza nanjye ndabizi ko ari système ndabizi ariko ni système yuko muri système feudo-monarchique iyo wafashe umwami hari n'abaza n'abiruka hari n'abagira gute bari muri système évidemment kureka iyo utegereje ikavanaho umwami idashaka akanywa agatanga gutanga ingoma hakazaho undi mwami wakomeza bya bindi ariko uramutse uvanye umwami ari wowe wamufashe ukamukuraho par la force publique abanyarwanda bagakora revolution bakavuga bati Kagame naveho c'est possible cyangwa se yabananiranye kubera iterabwoba rikabije abantu bakiga indi principe yo kumukuraho nabyo ni possible mais muri système feudo-monarchique kuvanaho umwami système nayo ndayemera nk'uko bivuga Abanyamerika bakavuga bati nko muri Arabie Saoudite tuguhaye ingufu tuguhaye intwaro zose nta n'uzakuvuga baramugusutona muri diplomasi muri media par rapport ya za cour pénale zishaka kumubaza ibintu bakamusutona ariko ni umuntu umwe niwe uri à la tête niwe tuma buriya nibabona Kagame atagishoboye kurangiza ubutumwa bwe bo bazakreye undi muntu umeze nka Kagame ari umusimbura ariko twe nta nyungu tubifitemo ibyo ngibyo ariko bizaba mu gihe abanyarwanda nabo baba batageze kuri za ntego bavugaga zo kugira ngo bunge ubumwe barebe ukuntu bashyiraho ubutegetsi sur le plan pratique kuko ndabyumva ibyo uvuga ndabyumva sur le plan pratique birumvikana ko tuzafata abantu bo muri diaspora bose hano ngo bahurize mu nama ntibabona n'icyumba bicaramo niba ari nk'ibihumbi 50 ariko iriyaliye yo gufata les organisations z'abanyamakuru les organisations z'izindi miryango nyarwanda yari yose les organisations politiques bagakora icyo bita une convention bayirangiza ikabara iminsi 2-3 bakavanamo conclusion bakavuga ko kuva uwo munsi bazigenderaho bakazisobanurira abandi nk'uko tuvugana uku bati barateranye abahagarariye abanyarwanda bari muri politike bari muri ntuza baragiye badebata icyambere ikibazo cy'inyito ya jenoside y'Inyarwanda babidiskisaho hari abavuga umwanzuro uvuga iki ko kuri bo ari uko bigomba kwikuba bakongera bati kubyerekeranye n'imiyoborere ukomeza itya bakavuga ati uko tubona u Rwanda ruyobowe ubu ngubu ibi n'ibintu monarchie n'ibiki twebwe turashaka ko bizaba gutya bakabyandika mu magambo magufi ibyerekeye ubukungu biragaragara ko ubukungu bwihariwe n'abantu n'aba bake ibyo bigomba kuvaho biragaragara ko amasambu umutungo gakondo abanyarwanda batswe amasambu yabo none n'uyasigaranye arayasorera kandi arayasekuru yamuraze bivuyeho ibintu nk'ibyo iyo umaze kubyandika gutyo iyo convention ikarangira byanditswe tukabipubliya tukabyerekana na Kagame tukayimwohereza tuti kandi convention isanze Kagame atariwe kamara mu Rwanda surtout ko yakoze amakosa menshi icyo gihe bigira impact nizo za Loni bahora bavuga n'ubwo njye ntazemera cyane ariko nabo tukabibabwira kandi ko niba abantu bahekuye u Rwanda abari bo bose ntibagomba kuba impuni duhereye kuri ba Kagame n'abandi bakoze nk'ibyabo ibyo gihe rero tuba dufite ikintu socle tugenderaho twese ariko gishingiye ku mahame nyayo no ku kuri kutaziguye ibyo rero numva byakorwa twakomeje kuganira twerekana ko u Rwanda abanyarwanda batameze neza
nyuma yo kuba barabuze miliyoni zigera kuri 3, kuko harakunda kuvuga imwe gusa, ariko buriya ntibaba bavuga abantu baguye muri za Byumba, ntibaba bavuga abantu baguye muri za Butaro, abiciwe za Gitwe, n'ubu birirwa bashaka kubigereka ku ruriya uriya mugabo yitwa nde, uraye neza, uraye neza, bakaja muri za Kibeho, bakaja hirya no hino mu Rwanda, ari abambere abakera bapfuye, noneho n'abagipfu buri gihe tubavuga ko miliyoni 3 deshazire. Igihe twakoreye ibarura mu mwaka wa 2018 twasanze ari miliyoni 3 n'utundi duke. Ubu rero bimaje kurengaho. Na zira statistique Kagame yakora zo kuvuga ngo abanyarwanda batuye u Rwanda, nazo abantu kuzitondera, kuko ntabwo urebye ukuntu abantu bapfa, ukuntu bapfuye, wakwibaza neza izo miliyoni avuga ngo ni 12, 13 aho ziba ziri. Icyo ngicyo rero abantu bibwira yuko abantu b'abanyarwanda bacyumvise bacyumva. Icyo nsaba abanyarwanda ngewe ku buryo bw'umwihariko ni ukumanza bagakora iyo bwabaga, bakumva neza impamvu zariya amahano yatugwiririye, impamvu nyazo nazisobanuye, impamvu zerekanwa n'impamvu nyamukuru zituma haba irimbura abanyarwanda buri gihe kandi rigikomeje na n'ubu. Impamvu nyamukuru zigaragara ko zishingiye ku bantu, ibihugu by'ibihangange bishaka kwigarurira u Rwanda n'ibindi bihugu byo mu karere, kandi batitaye ku buzima bw'abantu bo muri ako karere, bapfa batapfa ntacyo bibabwiye. Icyo abantu bakacyumva, bakumva ko kuba abantu barashize bararimbutse mu by'ukuri ni amahano yatugwiriye twese. Abantu barimbuwe, njye mpereye kuba iwacu, ugeze no kubaza utese FPR yarimburaga irobanuye, nkubwira ko oya. Ni ukuvuga ko abantu narinzi nka Montparnasse yari umututsi, yapfanye nabi iwacu, hari n'abandi benshi, kuko iwacu yongiyeho ibyo bintu ntibari bakinayibuka n'ibyo ari byo, nibo babizanye bababaza, abandi basanga batanabyibuka, babona bezitara bati muvane aho washenze bose ni bamwe n'abatutsi basigaye inaha. Tukibuka ko biriya byadukozeho twese, umututsi wapfuye amenye ko uwasigaye umukomokaho ari hamwe n'abandi, kandi amenye ko n'abasigaye b'abahutu bapfushije uwo muntu. Yari ngenzi abantu b'abatutsi benshi bapfuye, bari inshuti zanjye magara, na n'ubu sinzi ashobora kubibagirwa, byarananiye. Nka Kambanda, Majoro Kambanda yari mon frère, sinshobora kwibagirwa nka Rukimirana, wari mu mwanya wa data, wafataga nk'umwana we. Sinshobora kwibagirwa inshuti ya papa mu mwanya w'undi wahariya mu by'Imana, bigeze kunyirukana n'iga Kabgayi ngo nijye kuzana papa, njiwe aravuga ati ese urajya kuzana Ngayabarezi iri y'Ibwisige, ati ubu ni njyewe uhagaze hano ni Ngeso. Aragenda abwira abafurere ati uyu muhungu ni uwa Ngayabarezi, mu mwanya wanjye ni umuhungu wanjye, yakoze iki? Abafurere barareba barumirwa, ati icyo muzaza akora kikosa muze muhamagara ndari wanjye ni hari iby'Imana hafi y'Igakurazi aho muba. Ikibazo yaragikemuye, nta nubwo yigeze atuma no kuri papa bwawe, ati ntuzirwe umubwira ari mubyi. None se uwo nguwo mubuze nakumva ntabuze data? Donc urumva ko abanyarwanda bari bafite ukuntu babanye kandi ku buryo bukomeye. Uwabuze umuntu amenye ko uwo muntu yabuze hari n'abandi bamubuze, si we wenyine. Ibyo tugomba kubyumva nk'abanyarwanda. Noneho twamara kubyumva tukareba ukuntu twashakira hamwe igisubizo. Ni ibyo nahoze mvuga nti abari muri diaspora bakoreye, abari mu gihugu imbere nabo ubutaha tuzabiganiraho, turebe nabo uko bagenza bagahura. Ariko ndabashimira kuko nabonye ko bo bageze kure, igisigaye ni ugukora wa mwanzuro nk'uko twavuze wo kugira ngo barebe ukuntu bashyira ibintu mu buryo. Rero turi bene mugabo umwe, ntaho dutaniye. Les jeunes ndabashima, ari abo mu gihugu imbere, ari abo hano mu mahanga, bari gukora iyo bwabaga.
kandi muri iyo nzira ndi kuvuga yo kugira ngo dushake ukuntu convention yaduha conclusion zituma dufata ame igihugu cyacu. Voilà, nibyo narangiriza urakoze. Ndagira ngo ushimire cyane General BM Emmanuel Habyarimana. Uretse n'ikiganiro abadukurikiye bateze amatwi uyu munsi, hari n'icyakibanjirije, byombi biruzuzanya. Twaganiriye rwose ku ngingo zatuma abantu bakomeza kuzirikana no kwibaza no kungurana ibitekerezo byatuma bagera ku gihugu rwose bumva babanyemo neza, buri wese abayeho mu burenganzira bwe. Wakoze cyane rero rwose kuri uyu mwanya n'ibitekerezo no gusubiza ibibazo twibaza n'ibyo abadukurikira bibaza. Turakwifuriza ibihe byiza. Twaganiraga uri mu gihugu cy'Ubusuwisi, ibindi naho ubutaha. Turagushimiye rwose, dushimira n'abakurikiye iki kiganiro n'abakomeza kandi gukurikira gahunda zacu muri benshi. Turabifuriza ibihe byiza aho muri hose, naho ubutaha.